Nitwa Uwase Beatrice, niga mu mwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye mu rwunge rw'amashuri rwitiriwe Mutagatifu Yohani Bosco Kamonyi. Nkurikije insanganyamatsiko twahawe igira iti "Umwana ushoboye kandi ushobotse", nabateguriye umuvugo witwa "Umwana Ukwiye". Nteruye ntishishanya iyi nganzo kuko nsingiza Nyir'ubugingo wampaye ubuzima iteka, none uyu munsi nkaba nganje ngo nsige mvuga umwana ushoboye. Umwana ushoboye mvuga nemye ni uwumvira ababyeyi ndetse n'abarezi, ukunda kandi gusenga, utega amatwi uje umusanga, ushira amanga uvuga iby'ukuri. Aba intangarugero mu bandi, aterura atanga inama nziza, ateganya ibyiza igihe cyose, atera intambwe agana ishuri, ikibi iteka aragihunga. Intego yiba gutsinda, intego yiba gusenga, ikibi iteka kiratsindwa, imbere harahategura, agahatana agana heza. Ingeso mbi ntizimuranga, ntata umwanya avuga amateshwa, ntasamara azira gutsikira, arinda ubuzima yahawe, ahora ashimwa na Rugira. Rugaba iteka agaba ibyiza, Rurema yatatse ibyiza bose, Rugora tureberera iteka musanga guha ubwo butwari, maze ubumuntu buganze. Aseruka akeye igihe cyose, akunda bose ntarobanura, iteka arangwa n'isengesho, ntiyigira sibindeba, avuga aziga kuko abitozwa. Ntiwashobozwa udasenga, ntiwatamba utishimye, ntiwaheza abandi uri uwa jambo, iyo ushoboye userukana ibyiza, ukabiha abandi wishimye. Iminsi yose imubera myiza, udushya duhanga ku bwinshi, abamusanga arabigisha, akabavomera ku bumenyi, umwana ni uwo ureka atambe. Nyagasani ashaka ibyiza, akora ibyiza igihe cyose, korera ijuru ukiri mu isi, tambana ineza n'urukundo, bikora ubikunze nta gitutu. Gira urukundo aho uri hose, gira urugwiro kuko ni byiza, bana n'abandi burya birafasha, tera intambwe ugana igicumbi, witinya komera rwema. Gukora ibyiza ni ubushake, gukunda Imana urabitozwa, gukunda abantu ni ubutwari, rwema ubutwari ni ubwo ngubwo, komeza inzira ni nziza. Mu muryango ahorana ishyaka, ntabangamira abo babana, ntiyironda mu byo akora, ahumuriza abihebye, akaberekeza inzira igana Imana. Ntarangwa no kwiba shenge, aho atuye aba indatwa, abiba imbuto nziza mu bandi bakamubonamo umwizerwa. Umwana nk'uwo akenewe hose, nasagambe kandi arambe, nasimba asirimba iteka, nakomeza inzira ni ndende, natera imbere arabikwiye. Ntumukange umureke aganze, ntumutware amureka atambe, ni umuziragihunga iteka, nasugire nasagambe, hatana rwose imbere ni heza. Erega shenge ni umujyambere, ntatinye nakomere rwose, komeza ushobore abateze imbere, abakubyaye barakwishimiye, ishyano rishyenge rigana ishyanga. Oh, ntutsikire komera mwana, imbere yawe hari ibyiza, urashoboye kandi urashobotse, reka amateshwa ahatana, jya mbere hindura isi ibe nziza. Inama zose zikurikize, wige cyane usaba gutsinda, wowe mubyeyi w'ejo hazaza, fata inshingano bukikera, bitazagucanga urimo wonsa. Umwana ushoboye kandi ushobotse atera ikirenge mu cya Yezu, asaba iteka ikiri icyiza, imico myiza niyo imuranga. Barezi beza dore araje, ni wa mwana utagira icyasha, mureka aganze ni umujyambere, songa itwara inkota itica, marebe atatse igihugu cyacu. Ejo nahuye na wa mwana mbona ashamaje ateye ubwuzu, ngiye musanga arampunga, ntera urwamo ntoya sibyo, garuka ngenzi ndagukeneye. Ba bakambwe bamfashirize, za mfubyi uzihumurize, bya bibondo ubisekere, rwa rubyiruko urukebure, za ntamu zigarure. Isuka imuranga buri gihe, yigisha abandi kugira ineza, ntaheza abafite ubumuga, ntatoteza umunyantege nke, amutwara uko ari nta gihunga. Amabwiriza ahabwa arayakurikiza, akora ibyo ashinzwe nta gihunga, aho asobwa arabaza, agorora ibitameze neza, ikinyabupfura nicyo kimuranga. Mu by'abandi aratoranya, ibifutamye arajugunya, ntararikira ibitari ibye, Bibiliya ayifata nk'intwaro, ntarangwa n'ingeso mbi. Yaba umuhanga cyangwa ugerageza, bafashe bose ntawe utonesha, bateza imbere uzahembwa. Wowe ndatwa ndata nemye, wowe mugenzi ungeze iyo njya. Ngenzi nziza ntunsige muri uru ruhando turimo, utazinjirana izo mpundu nkasigara nteganya ntemba, uganje ijabiro kwa Jambo. Reka nsubike ngana igicumbi, ngire ngerure dore burije, umwana ni uwo mwamwumvishe, dore ndagiye rero ngenzi, nzasubukura ubutaha ntware. Yari umusizi wa se Beatrice usingiza Imana iminsi yose, nkaba uwa Rurema iteka ryose, nkaba umukobwa wa Bikira Mariya nyina wa Jambo. Abatari babizi bati burya bwose uri umukobwa wa nyina wa Jambo. Nanjye mbasubije n'ijwi rirenga nti yego rwose ndi Uwiteka, ndateta cyane iwe bigatinda.